Guhera tariki 11 z'ukwezi sosiyete ya KBS ikora itwara rusange ry'abantu mu mujyi wa Kigali yahawe umuyobozi mushya ariwe engineer Deo Muvunyi. N'umuyobozi ashyizweho n'urwego ngenzuramikorere RURA kubera ikibazo cy'uko KBS itubahirizaga ibikubiye mu masezerano yo gutwara abantu. Engineer Emmanuel asaba katabarwa, umuyobozi ushinzwe iby'ingendo muri RURA, asobanura ko kwica ayo masezerano byagize ingaruka kuri sosiyete ubwayo no ku bagenzi. Ariko uko kutubahiriza amabwiriza bituma serivisi itanoga. Hejuru ya serivisi kutanoga tuza gusanga harimo n'imicungire y'abakozi itanoze, ndetse hejuru y'ibyo tuza gusanga n'ibyo wakwita amadeni cyangwa se liabilities za company bisumba cyane umutungo wayo, bityo ukabona yuko ikigo gikomeza gucunga uko cyacungwaga kidashobora kuza kuzigobotora icyo gihombo niwe ari ku muntu yakivuga kugira ngo cyongere gikore neza. Mu mabwiriza KBS itubahirije harimo kuba idakoresha ikoranabuhanga mu kwishyuza, gutinda mu nzira ndetse no gupakira abantu benshi cyane, ibyo n'abagenzi batishimira. Ikibazo twebwe abagenzi tugira ni uko tujya tugera hano ku mirongo tukatinda cyane. Ibijyanye no gupakira vraiment cyane cyane izi bisi zifite utu tuntu tugera tunagana hano hejuru ziratubangamira. Noneho wajya hano muri bisi ugasanga imyanya yashize, kandi bakagusaba ko byanze bikunze ujyamo kuko bavuga ngo umubare wo gutendeka nturuzura. Uwo muyobozi mushya wa KBS washyizweho na RURA akaba afite inshingano zitandukanye zirimo kuzashyiraho ubuyobozi bwiza butanga umusaruro nk'uko bikomeza bisobanurwa na Engineer Emmanuel asaba katabarwa. Inshingano by'umwihariko ni uko nta kudindira kwa serivisi muri transport bitewe n'uko KBS yenda yabonye umuyobozi mushyashya cyangwa se hari impinduka zabayeho. Ikindi cya kabiri nuko ugiye kureba nka mabanki cyangwa abandi bose bafite imyenda bari bamaze gutakariza icyizere KBS ariko na transport muri rusange. So afite inshingano rero zo guhindura imyumvire y'amabanki cyangwa se abandi bose batanga inguzanyo kuri KBS, bityo niyo myumvire igahinduka kuri transport muri rusange. Ikindi ni uko afite inshingano zo gushyiraho ubuyobozi buhamye bufata ibyemezo mu buryo bufututse bitanga umusaruro mwiza ku bagana KBS. Engineer Deo Muvunyi, umuyobozi mushya wa KBS washyizweho na RURA, afite igihe cy'amezi atandatu kugira ngo abe yakemuye ibibazo biri muri KBS. Ayo mezi atandatu ntashira intego itaragerwaho, inama nyobozi ya RURA izaterana ifata izindi ngamba harimo no kongera igihe cy'uyu muyobozi washyizweho. Martin Nyirijabo, Televiziyo Rwanda, i Kigali.